Ushobora kuba ari handi muri kabari tunywera. Nk'imodoka ituzanira inzoga. Ari bubobo. Nese ubwo si nk'ikigo gikuru gifatirwamo abantu basambanyije abana ra? Ugiye he? Uri kure. I need somebody to heal, somebody to know. Igihe wanywereye wajya unyera nanjye nkinywera. Wajya ureka, aha hantu ntabwo ugomba gusoma, ahubwo dukomeze. Kuma ni ikibazo. Ubu ngubu harimo icyayi, icyayi cyanjye kiba kirimo isukari, isukari irahenda, isukari irahenda. Muno harimo isukari igira ute? Isukari igura angahe? Aho icyo kinisha icyatanu cy'umuntu nako yabaye bibiri, ni bibiri ngo mbasenga aho ngaho njya kugikura ngaho. Shanyihera ninyweraho nimba ushaka kubinywa cyangwa se nimba utabishaka kubyihorera. Are we, ako karanaryoshye ako se ubundi wowe wampaye ikira? Ijyanire se da. Ushaka umuhe se? Ijyanire. Ngaho kanze gatoya, ngo kanze muhe. Ngaho gira umenye. Ariko ngiye kumanza nyine ndebe ko agasigayemo singo. None se wowe ufite ubwoba ko ndakamaramo? Kangiye kurebera haya hirya, ndaje nkwereke. Ndaje nkwereke. Kagiye cyunze icyo nyine nari ngiye kureba, ariko nsanze kagiye kugira, ariko rero uzanyishyura. Shama nimba ushaka kuma cyangwa ubireke. Mwishyura se mwishyura, icyayi kirimo hano kiguze angahe? Ariko uzanyishyura. Shaka ariko nanjye. Iyi ntuza yanjye ubwo ejo urayigarura, gurude yanjye ejo urayigarura. Urakimpaye cyose se? Ndakiguhaye cyose ntacyo, erega sha uri n'umuvandimwe wowe, ndakiguhaye cyose ukijyane, igurude yanjye ejo uzayizane. Ugira neza, cyakoze urakoze. Ariko uzanyishyura isukari yanjye, tubizirikane. Isukari yawe? Isukari yanjye. Sha nzakwishyura mwe. Ubwo uzaze wanakogeje neza, uzabyibuke. Sawa. Nta ribi. Uzakibuke. Sawa. Ariko sha ndagihamije, sha ndagihamije pe. Salama sekamu. Ah, salama. Meze neza. Imana wampaye nkasoma wa mwana. Sha uzi nanjye kugira abakami. Uzi inzara mfite. Zari ufite. Bireka, uzi ko mu rugo bane batetse n'ibintu ntajya. Utajya amaye. Bagiye bafata ibibabi by'ibiyote, bagenda babivanga n'izombi idasekuye kugira mbi. Byari byananiye Uzi n'ubu. kujya abakami nanjye byari hatari, ariko akira ntabwo nakwimura abizi mwana. Ariko ejo uzakanzanire. Uzagusanga he? Ejo uzakanzanire, tuzahurira hahandi kandi dukunda guhurira. Ntari ahubwo sha niba unyizeye, uzi ko nta muntu wari wanyizera nkawe. Sha ngenda kwizera, ariko subizi se ntari. Ntari. Sawa. Tuzabona. Uranyizeye. Umva, ndakwizeye. Ntari. Sawa. Wageze. Nizere yuko utabikoze. Duherukanye pe. Ubundi wakagombye kuba wanarangije kare. Salamu zara. Ni ibintu Salamu byumvikana. se mwana, salamu. Ni ibintu byumvikana kuba wanahagera. Reka ndaraje kuvugisha, reka nze. Ari bubobo. Wanyɛ fa bi di na so. Enu fiala bɛka ni na bɛhyehyɛ because. Nari ngiye kureba, ariko nsanze kagiye kugira, ariko rero uzanyishyura. Shama nimba ushaka kuma cyangwa ubireke. Mwishyura se mwishyura, icyayi kirimo hano kiguze angahe? Ariko uzanyishyura. Shaka ariko nanjye. Iyi ntuza yanjye ubwo ejo urayigarura, gurude yanjye ejo urayigarura. Urakimpaye cyose se? Ndakiguhaye cyose ntacyo, erega sha uri n'umuvandimwe wowe, ndakiguhaye cyose ukijyane, igurude yanjye ejo uzayizane. Ugira neza, cyakoze urakoze. Ariko uzanyishyura isukari yanjye, tubizirikane. Isukari yawe? Isukari yanjye. Sha nzakwishyura mwe. Ubwo uzaze wanakogeje neza, uzabyibuke. Sawa. Nta ribi. Uzakibuke. Sawa. Ariko sha ndagihamije, sha ndagihamije pe, uzi iyi byari bimeze neza nyine, ahubwo kangende kangende. Uransetsa buri gihe duhuye wewe. Sha byihorere mwana. Icyiza ni ukubana n'abantu.